ubu barambwiye ngo boroye n'imbwa bise rero niba baroroye imbwa tekereza umuntu w'umugabo imbwa iri kunyirukankana papi nubonetse ka ndanababaye by the way tekereza umuntu w'umugabo imbwa iri kumwirukankana gasyata yose erega niba umuntu erega papi reka mubwire niba umuntu akubwira ngo uyu muntu ni umukene si dushaka ahubwo njyewe ikibazo mfite kugeza ubu kimangayikishije cyane kujya iwabo byo abantu benshi barabingiye ngo nshobora kujya iwabo ariko se ubundi ugiye iwabo byo bakaza ko winjira bakanagusuzugura bakagushota cyangwa ugasanga bakodesheje abantu bagomba kugukubitira imbere y'umuryango wabo ibyo bisa nkaho ari ugutera urugo byitwa gutera urugo sibyo njyewe ikintu kinamangayikishije kugira aka kanya ndi gusaba kandi ndabizi papi umukorere ubuvugizi abantu babyumva niba njyewe narateye inda nkabana n'umuntu mbibona ko atwite umwana wanjye akajya atera imigeri ndyamye nkabyumva umugore akambwira ati sheri umva umwana ari gutera imigeri. Amahoro y'Imana mwebwe mwahisemo gukurikira Ibicu TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu, abari mu Rwanda, abadukurikira muri hakurya y'imbibi z'imipaka y'u Rwanda, abadukurikiye muri hakurya y'inyanja ngari, nizere ko mumeze neza cyane. Ndindahiro Valence Papi nkuko bisanzwe, uyu munsi ubwo ngiye kubazanira umuntu udasanzwe. Impamvu adasanzwe wamumenye mu byiciro byinshi bitandukanye. Ngaho mu BMC, ngaho mu DJs, ngaho mu itangazamakuru, ni byinshi cyane mwagiye mumenyeraho umusore wacu Manzi Maganya. Ese koko Manzi Maganya bari yo mazina ye. So twibuke kwirinda icyorezo cya coronavirus, dukaraba amazi meza n'isabune inshuro nyinshi, twirinda kujya ahantu mu ruhame, twirinda gusuhuzanya duhana ibiganza cyangwa turamukanya, kandi hagati y'umuntu n'undi mu gihe baye ngombwa ko muhura wibuke gusigamo intera ya metero, bitewe nuko nyamuneka amagara araseseka ariko ntayorwa. So Ndindahiro Valence Papi bana nanjye mu kiganiro cyihariye ngiye kugirana n'umusore wacu Manzi Maganya. Yabyaye umwana ariko ntagazi nimba yarabyaye umuhungu cyangwa umukobwa, byinshi utaruzi. Urakoze Ndahiro Valence Papi. Umeze neza? Umeze neza by'agateganyo. So mu buzima busanzwe ntago ndi bukubaze ngo Manzi Maganya baye hate muri quarantaine. Ariko nanabikubaje ntago nabacinga amabere. Muri quarantaine buryo umuntu ababayeho byo no buryo busanzwe ariko babutoroshye cyane ko tuba turi mu rungo zacu twahagumye, ariko nkashimira na leta y'u Rwanda uburyo biri kudufasha kudushyikiriza ibyo kudutunga nyine kugira ngo twubahirize ingamba za leta zo kutava mu ngo zacu. Nawe umuceri warawuhawe n'akawunga? Njyewe narawuhawe ariko nkurikije njyewe uko nari magaze ntago nigeze nkufata ngo ngujyane mu rugo iwanjye, ahubwo nawuhaye abo nabonaga bawukeneye kundusha. None se bagushyira ku rutonde se wiyandikishije? Yego niyandikishije mu buryo bwo kugira ngo byiburira mfashanyo nizagize yanjye kangeraho, kuko urumva niba njyewe mfite ukuntu mbayeho mu buzima busanzwe ndi umukozi, nkavuga ni byibura ibinyunganira mfite mu rugo bikeya nakongeraho kuri biriya, ariko biriya bamaye noneho nkabiha abatabashije kubibona mu gihe gikwiriye. Nubwo buryo njyewe nagiye kwiyandikisha kugira ngo mbifata mbitanga ahandi. Ko ibijyanye no kuba wajya gufasha abandi bantu leta itabyemera, se kushobora kuzashiduka bataye mu mvuto nk'ababaye ne data bagiye gufasha nabo bafunze? Urakoze cyane kuri icyo ngicyo. Ibyo ari byo byose umuntu abaturanye n'abantu mu rugo aho atuye. Kuva mu nzi wanjye rero njya muri metero wenda nk'eshanu nkahamagara umuturanyi ngabimuterekera ku idirishya aho tutari buze guhura, akaza nawe akabifata akabijyana. Ndumva byoroshye cyane kuruta uko nasohoka wenda mva mu Nyakabanda njya nko mu Gitega. Ibyo mbikorera muri zone nuyemo, nko mu gipangu mbamo, nkaba nafasha undi muntu ufite nk'abana benshi, urumva nimba wenda bagwaye nk'ibiro 2 by'umuceri cyangwa ikiro cy'ibishyimbo ku bana nk'abane, ubuvuga uti ngiye ko ndumwe wenda bamaye nk'icyo kiro cy'umuceri n'iki, ese uriya muntu bizamumaza icyumweru koko? Nubwo buryo mbitangamo ntago mba nagiye kure cyane yaho nuye. Hariho abantu bumva ko bafite izina bakumva ko badashobora kujya kwiyandikisha kuri iyi nkunga irimo gutangwa, bakavuga ati ndemera mfiremo firefiye kuri Maganya ntago ariko byagenze. Oya Papi, njyewe ntago ndumwibone, biriya n'ubwibone cyane. Niba banahari koko bakurikiranye Ibicu TV, icyo kintu bacyumve, n'ubwibone ntago ari ubustari, n'ubwibone. Na mustari windubaho Papi, ntago aba umustari ushonje, ntago ibyo bintu byakunda. Rero kuvuga ngo ntago wajya kwiyandikisha ngo ubifate
sinavuga wenda ngo n'ubujiji n'ubwibone pe, ushobora kutabifata nkawe ariko ukabifata ukabiha ababikeneye, cyane ko hari benshi bari munsi yawe bakeneye ibyo biryo kugira ngo batunge imiryango yabo. Ngiye rero ntabwo icyo kintu kigeze kimbaho kumva ko nashobora kujya hariya ku murongo ngo mbifate kandi nabujijwe kubifata. Kereka waza kuba ikibazo cyo kuvuga ngo wenda ubuyobozi nibwo buvuze ko uko bumbona amagaze budashobora kuma ibyo biryo, ariko niba barambwiye bati mubemerewe gufashwa nawe urimo nk'umunyarwanda, nagombaga kwiyandikisha nitaye ngo nakoze mu itangazamakuru, nkora mu itangazamakuru, nakoze ibintu ibi n'ibi. Ni igikorwa cya buri munyarwanda wese, twese twanyagiriwe hamwe, yaba we musitari yaba ukomeye, dutegetswe kuguma mu rugo. Nubwo buryo nabifashemo. Kuva iyi gahunda ya guma mu rugo yatangira wari wasohoka mu rugo iwawe? Yego, ndasohoka cyane nk'iyo ngiye ku kazi mu mujyi kuri radio, ndagenda rwose nta kibazo, bakamfata bakambaza aho ngiye, nkabereka ibyangombwa by'uko ngiye ku kazi, cyane ko mfite n'icyangombwa nahawe n'umudugudu kinyemerera yuko ndi umukozi wa radio, ndi umukangurambaga ubu muri ibi bihe, ndagenda rwose. So mu busanzwe, mu buzima busanzwe Manzi Maganya ni muntu ki? Mu buzima busanzwe Manzi Maganya ndi umuntu usanzwe ariko wamenyekanye cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane nka radio, menyekana ahantu hahurira abantu benshi, ndi DJs, ndi MC umushyushya rugamba, ariko mu buzima busanzwe ngiye mbona ndi umuntu usanzwe, biri aho ngaho tu bisanzwe, ndi umuntu usanzwe. Uvuka mu muryango w'abantu bangahe? Mvuka mu muryango w'abana 4, ubwo ninjye mukuru n'abandi 3 inyuma yanjye. Uracyaba mu rugo iwanyu? Oya, mu rugo narahavuye, nigeze no kugerageza kubakaho ariko birafeyaringa, gusa mu rugo narahavuye maze nk'imyaka 18 mvuye mu rugo. narahavuye unditunze, ntabwo ntunzwe no mu rugo. So Manzi, twigeze kubona wavuye mu itangazamakuru, tubona wiyambariye igisurubeti, ufite iranda, ufite ntabwo yari iranda niyo bakoresha barimo, niyo bakoresha barimo barabaza, niryo randa, ahubwo ubwo wabonaga mfite ponseze na posta sudi, nibyo wabonanaga, nibyo nabaga mfite. Biriya yari filime, yari umugore wahinduye umwuga, bimeze bite? Mbonereho no kuba wenda nasobanura aho hantu. Icyo gihe ntabwo yari filime nari ndimo ndakina, nari ndimo ndiga tekinike byanyabyo. Kirya gihe nari narinjiye muri domaine yo kwiga imyuga byanyabyo, ntabwo byari filime. Wize imyuga ijyanye n'iki? Wayize igihe kingana iki? Nakoze kosi y'umwaka, niga welding cyangwa se ubusuderi buvanzemo na electricity, ibyo gukora amashanyarazi. Mbyiga igihe cy'umwaka wose guhera mu kwa mbere kugera mu kwa mbere k'uyu mwaka wa 2020 turi. Ubu certificate urayifite? Certificate ntago WDA yari yazitanga, ariko ndi ku rutonde rw'abantu bagomba kubona izo certificate, cyane ko no mu kigo mu banyeshuri twiganaga ninjye wari ubayoboye, kuko nabaye wa mbere igihembwe cya mbere, wa mbere cya kabiri, wa mbere cya gatatu, mba ni no wa mbere umwaka wose, kandi muri pratique naradominaga bihagije. Ubwo rero nyibuze, ahubwo ubwo directeur yambira ukuntu nyibura, kandi ari njye wari uyoboye abandi. Icyo gihe banore no kubaduwaye w'ikigo kubera ubwenge nari mfite. Nk'umuntu wigaga uri umuntu wamenyekanye cyane mu bitangazamakuru w'umusitari, wigana noneho n'abandi baje bari abafana bawe baguhamagara, wabyakirite cyangwa ntabwo byakujennye? Papi, mbajije n'ikibazo cyiza buriya, ntabwo nge byanjennye kuko nagiye kubyiga numva mbishaka, kandi njya kwiga numva nkumbuye kabisa no kwicara ku ntebe y'ishuri. Wumve ko ibintu bitangaje, buriya ngewe navaga mu rugo nambaye ishati y'umweru n'ipantaro ya kaki natebeje n'amakayi mu ntoki, nkagenda nkicara ku ntebe y'ishuri n'abana twiganaga, tugaseka tukaganira, ariko igihe cya pratique cyagera tukajya muri pratique tugakora biri seriye noneho kabisa, tugasudira imiryango, inzugi, ibisenge, electricité, tugakora biri seriye. Ariko mu buzima busanzwe mu kigo nkaganira tugaciringa uko bisanzwe nyine nk'abanyeshuri. Ubuze gukora ikintu cyiswe isinga ku buryo n'ibyasensa uri mubi cyane? Bana, ikintu cyerekeranye n'amashanyarazi rwose Papi, reka mubwize ukuri, usibye wenda ikintu kimwe nshobora kuba ninya, burangiye sinjya nirarira umuriro ukoresha tirifazi, uwo ngo sinajyayo.
ariko buno bwa monofaze bw'ubusinga bubiri bwa installation z'inzu ahantu ibyo byo ndabikora, ariko yandi yo ku mapoto yo ari ndayatinya, uri yugukubise n'upfu ituba paralysis. Ibyo byo ndabitinya, ari sinajyayo kabisa. Ariko dutondera mubi. Utundi two ndadukora. Ndadukora utundi two rwose nadukora. So wigeze gukomoza ku bijyanye no kuvuga uti nigeze gushinga urugo ariko ntirwampira. Yego. Ni nacyo kintu cyatumye tukugenderera kuri uyu munsi. Ngo dukuri kwimbitse. Umugore mwashakanye yitwa nde bwo mwabanye mu buhe buryo? Ese kuba yarabyaye koko umwana ntumuciryera ntumenye nimba byo umukobwa cyangwa umuhungu nabyo byaba ari ukuri? Bo ni byiza cyane, urakoze no kumbajije icyo kibazo. Umbajije ikibazo numva nifuzaga cyane kuzabazwa, ari nayo mpamvu no mu mivugire yanjye ubona nta munezero urimo. Reka wenda mere kuri icyo cyuko yitwa Uwiduhaye Chantal, umugore mwashakanye. Nago wenda iyo mvuze ngo twashakanye biba bigiye kwinjira muri procedure yo kuvuga ngo twaragiye turasa. Okay, mwabanye mu buryo butemewe n'amategeko tubyongereye. Yes, nago bwari bwemewe n'amategeko, ariko bwari bwemewe ni wabo. Iwabo bo barabyemeraga ko tugomba kubana nubwo amategeko atabyemeraga, kandi duteganya noneho no kuzajya muri ayo mategeko tukabikora noneho mu buryo buri officiel, mu buryo bwiza. Yes, yitwa Uwiduhaye Chantal. Iwabo ni hano mu Nyakabanda kuri Munanira ya kabiri, ni hagati ya Munanira ya mbere ni ya kabiri, aho ngaho muri izo nzu zihari niho iwabo. Twarabanye rwose, tubana igihe cy'amezi ajya kugera muri 3 ho gatoya, ariko twarakundanye igihe kirenga nk'umwaka dukundana. Nyuma za gutwara inda ayitwara ahubwo noneho mu buryo butemewe, ariko butajemo ikintu cyitwa wenda ngo nukumuhohotera, kuko twarakundanye dukundana yujuje imyaka y'ubukure. Yari afite imyaka 24, anniversaire imyaka 25 yayigize mu kwa 8 tariki 28 nibwo yujuje anniversaire imyaka 25 2019 ejo bundi. Noneho nza kumutera inda, tujya kwa muganga dukoresha ibizamini byose, basanga turi nabazima rwose, nta bwandu nabo cye dufite. Noneho biza kugera aho ngaho, mbere yuko tubana n'ibyo byose byakozwe, nza kumva ko iwabo bamwirukanye, agomba gusanga umusore wamuteye inda. Wamuteye inda biwabo? Iya, namuteye inda abiwabo, ariko nyimutera dukundana abiwabo. Noneho nza kumva inkuru yuko iwabo bamwirukanye. Iyo nkuru nyihabwa na mukuru we witwa Josiane, mukuru we witwa Josiane, uwakurikira bamwita Josiane, niwe mukuru. Miss wige waje muri Miss Rwanda? Oya, ntabwo yaje muri Miss Rwanda, no umuntu usanzwe, ariko nawe ufite ibyo akora. Niwe wanelefone arambwira ati rero umukobwa wateye inda mu rugo bamwirukanye. Ndavuga se ko we twajyaga tuganira turi mu mishinga y'ukuntu nshobora kuzana ababyeyi banjye twafata irembo, cyane ko mfite aho mvuka njyewe, mfite n'inshuti nyinshi nawe urimo, ntabwo wakwanga kunyambarira cyangwa se no kujya kunsabira umugeni, ibyo nabyo birashoboka. Mbo muri yangana umukobwa arambwira ati rero nuko byagenze Imana yiturinde, gendana agatambaro ngewe ko kwipfuka umunwa, niyo mpamvu rwose na hano ahura nayo. Kereka ariwe wayizanye, ariko nawe ndakwizera ubwo kabisa. Karagaciyemo abantu mukurikira Ibico TV, tuba tugomba no kugacishamo, ntabwo twaranwa n'agahinda. So nyine abimbwiye gutyo, njyewe ikintu nahise nkora, njye negereye mama wanjye ndabimubwira. Ndamubwira rero wa mukobwa njye mubwira nateye inda, iwabo bamwirukanye. Mama wanjye arambwira ati se ubwo wowe urumva uri bubyitwaremo ute nk'umugabo kugira ngo umwana w'abandi atangara? Ndavuga ni kuko nuye munsi y'iwabo, icyo ngiye ngomba gukora niba bamwirukanye ni banzi igisebo cy'uko umwana azabyarira mu rugo. Ngiye cyo ngiye gukora, nanjye ngiye kwimuka uwo munsi wabo, kuko n'ubundi azajya ajya guhaba mubone, nimukira ahandi hanyuma njye mite muza. Mama arambwira ati okay, bigerageza ariko dushakisha n'ukuntu twabikavaringa. Navuye aho nabaga ndimuka, amajije kwimuka rwose, nimutse nk'uyu munsi kuwa mbere, kuwa kabiri mbwira umukobwa no okay, none hamwe nabaga nje nahimutse mu rwego rwo kugira ngo ndinde umutekano wawe n'abazakubona muri quartier, kuko urumva wanyu niba bakwirukaniye ko badashaka kubyarira mu rugo, ubwo ndumva waza noneho nta kibazo. Umukobwa arambwira ati uri seriye? Ndamubwira ni ngende seriye. Icyo nakoze namagaye mama wanjye, mamagara bashiki banjye, mamagara ba marume, baraza
umukobwa we yaje ahabasanga baje kumwakira kugira ngo ejo batazanumva ngo mbana n'umugore bikabacanga narigeze mbibabwira. Baje kumwakira ari kumwe n'uwo mukuru we witwa Josiane na musaza we muto muri bo bita Nshuti aribo bamuherekeje. Njyewe nyibibona ahubwo nahise mbona ko kuba bamuherekeje kandi baramwirukanye ari nk'ibintu byateguwe bo bari barapanze, ariko ndamwakira nk'umugore wanjye, no mu rugo baramwakira bamuha ikaze, bigenda gutyo nyine turabana. Tumaje kubana nk'igihe cy'amezi nk'abiri ndari igeze mu mezi 8 n'igice gutyo, njyewe mbona akazi icyango k'ibyo nari narize byo gusudira. Mwari mubagiye kingana amezi 2 hafi 3, kuko urumva yaje n'ubundi ndifite amezi 7. Ariko njye neganya ko tuzabana igihe kirenze icyo ngicyo turi kumwe, kuko numvaga nyine ari umugore wawe. Wari wiyangaje kuba umugabo? Yes, kuba umugabo. Ko no muri iyo minsi byaragaragaraga yaratekaga nkarya akadakari karaje dore ubu narananutse. Mbayeho nk'umusiribateri. Ubayeho nk'umudivorce, ntago ari umusiribateri. Ya, nk'umudivorce. Ariko kari gasekwa nk'akeza. Njye kaje karemerwa wa mugani ngo abagabo barabona, ubu nanjye ndi umwe mu bagabo basa nk'ababonye. Icyambabaje muri ibyo byose ari nacyo kintu ngira ngo papi umfashe munansabira ubufasha, kuko ndabizi ko iyi video byanga byakunda nabo bagomba kuyibona. Njyewe ntago umugore twabanye namwirukanye, ntago nigeze mwirukana. Njyewe nabonye akazi, ariko mbona akazi inda yigeze mu zabukuru. Nk'umuntu bana n'undi turicara turabiganira, ndamubwira ni se ko ngiye mbonye akazi icyango birashoboka ko twajyana. Arambwira ati rero ku gicyango ubu muri ako kazi ubonye ntago turi sho ko ari akazi kari perimana, ku buryo ushobora kugenda nanjye tukagenda buryo tugiye nk'abantu bagiye gutangira ubuzima, ako kazi tukagakora tubana. Ahubwo twava muri iyi nzu nini twabagamo tuyishyura amafaranga menshi, njye ukanshakira akazu gato karinganiye kugira ngo tuzasevinge n'amafaranga yo kugura ibikoresho by'umwana. Mwabaga mu nzu y'inganga? Twabaga mu nzu y'icyumba na salo ariko nziza yajyamo materiel zacu zose, tuyishyura ibihumbi bigera nko muri 45 gutyo. Yes, baduha ibintu byose, amazi, umuriro, twishyura 45. Ambwira ko namushakira akazu kari munsi bwibura y'amafaranga 1000 cyangwa se kari munsi ya 25. Bibwira mama wanje ngira ngo numve naho kuna bitekerezaho. Mama wanje arambwira ati rero wowe ibintu urimo ntabwo bizi, ubu ni umubyeyi aritegura kuba yabyara. None se niba yitegura kubyara, kubona ageze mu zabukuru, ubundi aramutse abyara udahari ngo natabaza abantu bagwerekeze kwa muganga, bikangombwa ko indi mufatira mu nzu udahari, byagenda gute? Arambwira ati ngiye kintu numva nakora ahubwo ibyo byose byo gushaka n'indi nzu mwabireka, we akaza hano mu rugo iwanjye kwa mama wanjye ariwe nyirabukwe. Yes, ariwe nyirabukwe, kugira ngo tuzanamwiteho aramutse anabyaye abyare ari mu muryango, wenda igihe wowe waba udahari twebwe tumwiteho. Ibyo byumvikana n'umukobwa aranabyemera. Ariko nawe nk'umuntu wari waravuye iwabo abizi neza ko kuba yaravuye iwabo ashobora kuba wenda we niwe wari uzi ukuri ko bamwirukanye cyangwa batamwirukanye, naraje mvuye mu kazi ambwira ko nawe yabiganiriyeho na mama we. Mama we arabyanga. Mama wabyanze yanga ko ngo azajya kwa mama wanjye, aravuga ati oya ntabwo nshaka kujya kwa mama w'uwo muhungu, taha mu rugo, garuka mu rugo. Umukobwa bimbwiye ndamugana se wowe urumva icyifuzo cyari iki? Arambwira ati ngiye icyifuzo cyanjye ngiye ntabwo nshaka gusubira mu rugo, ngiye numva najya iwanyu. Ndamugana n'iwacu mama wanjye yiteguye kukwakira naribi, ahubwo pressure bamushyizeho iwabo n'amagambo wenda bamubwiye, ngiye nagiye kubona niciye gutya tumajije kurya akaboga, bona abasaza be binjiye mu nzu ati zinga tuje kugufata. Ndavuga se bite bimeze bite ko ari byo ngiye nawe twaye ngo yango mama ngo yabyanze, ngo nyine ubwongo ngo nazinge ngo tumutware mu rugo, ngo ahubwo we ngo tubwire ngo nyuma yo kugenda ugarutse uko bizagenda. Ndavuga ngiye uko bizagenda uyu n'umugore wanjye, ni ukuvuga ngo na iwanyu iwacu hose ni iwabo, niba ari byo mwahise uko ari byo mwahisemo. Ariko ni ingaruka mvuye mu kazi Icyangugu hari kuri Simero. Ngiye ni ingaruka mvuye mu kazi Icyangugu, icyo muzankorera no kuza noneho mu buryo bwiza zaba yaranabyaye, dushaka ukuntu noneho twabigenza
mbane n'umugore wanjye mu buryo bwemewe. Ati ni nacyo kintu mama ashaka, tuzabafasha, turabashyigikiye. Ati nyine bumva barabimbwiraga, ariko nyuma naje gusanga ko bashobora kuba barambeshyaga. Ndabaherekeza mbageza ku modokari, umukobwa baramutwara. Bamutwaye naje kugenda nyine, haciye iminsi ibiri bamutwaye, naje kujya ku kazi Cyangugu. Ngerayo maramo yo nk'iminsi nk'itanu, hari ibyangombwa bansabye, ibyangombwa bansabye sinabibonye, biba ngombwa ko ngaruka. Ngarutse mbwira umukobwa ngo naragarutse, ubu ndi i Kigali. Ntabwo wageraga kwa so ubukwe se? Bo nuko twari duturanye, ntabwo njye nari nemerewe kuhagera, kuko nubwo ari kwa data bukwe ntabwo nigeze njyana y'inkwano ngo mbasabire. Ntabwo nigeze, ubwo ibyo ngiye mu Kinyarwanda cyiza ntabwo nari byemerewe kugerayo. Nubwo ari kwa data bukwe ariko sinari byemerewe, ntabwo nageragayo, kuko ntekereza ko niyo ngerayo bashobora kuba bari kunyimana karibu bitewe n'imyumvire bwabo bafite. Ubwo nari nyiri kuri icyo ngicyo cyuko nagarutse, nkubwira umugore ni nagarutse none ndi i Kigali. Arambwira ati noneho wa gatatu nzajya kwa muganga, wowe unyoherereze tike n'amafaranga yo kujya kwa muganga kwiteza urushinge rwa nyuma rwa tetanusi, tuzahahurire tuganire. Nibyo koko narabikoze, narayohereje, tunahurira kwa muganga kwa Nyiranuma. Akimbona ararira, arambwira se icyo umbona ukarira? Arambwira ati manzi njyewe ntabwo nkwanga, ariko mu rugo ntabwo bakwishimiye pe. Arambwira se kubera iki batanyishimiye? Ngo mu rugo ngo impamvu batakwishimiye ngo wabatesheje ngo agaciro. Ndabona se nabatesheje agaciro gute? Aribo bagutwaye. Nk'ubu uza kuba uri mu rugo kwa mama wanjye nkagaruka nk'uko, nakabuza nari kuza mfite ahantu ndi bugusange. Ariko njye none naranagarutse ngeze n'iwanyu aho mwabaga mbere, nsanga mwarimutse. Mperereje numva na abantu bari kumbwira amakuru, ariko ko njye nari nzi amakuru neza, bayambwira nkumva ntabwo bayazi neza. Ngo hari akabazo ngo kavutse muri famiye yanyu, ngo bituma mwimukira mu zindi nzu zanyu Karuma niho baba, hari haruguru ya Pirene ndahaza aho baba. Umugore wanjye yarahambwiye, nimuka huti murimo muramunga, kuko mwari muzi ko n'ubundi muri karitsiye zanyu iwanyu baragufata bakwimura vuba kugira ngo tutazagira ahandi hantu twongera guhurira. Njye nta makosa mfite, ikintu cyose nsabwa kuri wowe njye ndakigukorera. Ndahiro kugeza naho ngewe hari bimwe nagiye mfata mu nzu iwanjye ndabigurisha kugira ngo mbone amafaranga menshi yo kuzagira ngo uriya mukobwa abyare mu buryo bwiza, nta muntu umunyujije n'ijisho. Yasabye utwenda tw'umwana kwa muganga, bamufashe ngo yabuze ayo kwishyura ibitaro. Njye hari ibintu byinshi nagiye mfata mu nzu nabitanga kugira ngo njye murengere, kuko numvaga njyewe mukunze kandi ibintu nshobora kuzashaka ibindi kuko njyewe ndakora. Umukobwa ati rero, ati we cyo wakora ni ugushaka ibintu by'umwana nkabyara. Ati ibindi mama yambwiye ko azabimbwira nimara kubyara. Ubwo nanjye nk'umuntu mukuru naramuganirije umukobwa nyine ngira ngo menye ibyo mama we yaba yaramubwiye. Arambwira ati ibyo ngiye naba naraganiriye na mama yarambwiye ati ni nemere mbyara umwana njyewe murere, nashaka kongera kumbonana nawe no kongera kunyumvana nawe. None njyewe mpita nibaza, akimbwira gutyo ndibaza se niba mama wawe atagishaka kumbonana nawe cyangwa kunyumvana nawe, muri capable yuko umwana wanjye muzamurera, mukamwishyurira amashuri yose akayarangiza, mukamwiyandikaho nk'abantu bamubyaye, ibintu byose mukabikora nk'ababyeyi be, mama wawe akaba papa we, akaba ari nawe ba mama we, mukazarera uwo mwana nta kindi kintu muzanyeneraho. Njye icyo kibazo mpita nyimubaza. Arambwira ati nanjye ibyo bintu byaranyoroye, ukuntu umwana azabaho atagira se. Ndavuga ariko ibyo ari byo byose umwana azakura, kandi azakura kubaza papa bahe. Umukobwa arambwira ngo mu rugo iwacu ngo ni abantu ngo bafite imyumvire itari myiza bitewe n'uko ari abantu bafite ngo amafaranga. Ndavuga cyangwa baniterwe no kuba bazangira nabi kubera ayo mafaranga. Ngo yango nyine ngo urumva ngo baba bafite igisebo cy'uko ngo nabyaranye nawe ni abakire, wowe uri umukene. Urumva ideology wabo bafite kuba ari abakire, njyewe ndi umukene. Ubusanzwe si umukene? Njye sinzi n'ahantu babikura. None se ubundi natunze umwana w'abamezi angabira 3 batabwirirwa ataburara, inzu nyishyura, ibintu byose bikora. Okay, nshobora kuba wenda ndi umukene ku mubiri nk'uko wenda bo babibona, ariko njye sindi n'umukene ku mutima, sindi umutindi. Umwana rero umugore yaje kugeza igihe arabyara, yabyariye mu bihe bitaro, abyara bwo arabimenye ntiwabimenye. Icyo ushingira avuga ko bwo ari bo bamukwangishije ni ikihe, cyangwa ntabwo wigeze ufasha umugore wawe nk'uko umugabo yakabaye afasha umugore we? Okay, reka wenda mere ku cyo warumbajije cyuko ashobora kuba yarabyaye.
kugeza ubu aka kanya ngewe nzi ko igihe cye cyo kubyara cyageze, ariko nkubeshye ngo nzi nimba yarabyaye naba nkubeshye. Ngewe nkubeshye ngo nzi niba nzi ko igihe cyo kubyara cyo cyageze, ariko nkubwiye ngo nzi ko yabyaye naba nkubeshye. Kuko icya mbere aho yagombaga kubyara randevu bari baduhaye yari yo ku Muhima. Aho ngaho sinigeze njyayo ngo mamusange, kandi nagiyeyo sinahamusanga. Ariko ajya kubyara bamamagaye bambwira ko bakeneye imyenda yo kwa muganga. Iyo myenda naragiye ndayigura, n'ubu ndacyayibitse irahari. Mbahamagaye ngo ndebe ukuntu nayibashyikiriza, umuntu wanyitabye ni mukuru bita Josiane. Arambwira ngo bite, ndambwira ni byiza, none ko imyenda y'umwana bimeze gutya na gutya na gutya nayibasangisha he, ahitamo. Nohereje message, yari kubyara tariki 18, nahere tariki 18 nohereza message kugeza iyi tariki turiho ya 13 z'ukwezi kwa kabiri. Narahereye z'ukwezi kwa gatatu, turi mu kwa kane, sorry mnambagare, na mfite ibibazo, mfite turuma mu mutwe, mfite ikibazo cy'umwana. Papi nagomba guseka, njye mfite ikibazo nk'umubyeyi biri seriye. Ari nayo mpamvu nimba waba umukobwa koko bashobora kubona iyi video, bumve ko nabo bafite ibindi bibazo biri imbere bigomba kubakurikirana kandi biri seriye. Kuko niba papi twebwe dutera amada dufite amafaranga, ababyeyi bakavuga batura musore afite amafaranga, reka tumwirukankeho kugira ngo abashe kudufasha, afashe n'uyu mwana yabyaye. N'inzego zishinzwe umutekano zikadufunga kuko twateye amada tutabashije kurera. Noneho kugeza ubu aka kanya njye nkaba narateye inda, nkaba mvuga ni njye nateye inda, noneho bashe kurera uwo mwana wanjye, nshaka no kumenya ngo nabyaye umuhungu cyangwa umukobwa, na nyina nta kintu twapfe, niba ngombwa tunakomeze tubane nk'uko bisanzwe ko twa turi muri procedure zo kwa ngo tugeni wabo dufate iryo rembo twirege dukora ubukwe. Njye nkaba mfite ubwo bushake, niyo mpamvu leta igomba kumfasha aba babyeyi babakurikirana ahubwo bafite n'ingengabitekerezo. Abantu bacyumva ko njyewe ngo kuba narabyaye mu muryango wabo ari uko nyenye, nta burenganzira mfite bwo kumenya ko umugore wanjye yabyaye umuhungu cyangwa se umukobwa, nta burenganzira mbifitiye. Cyangwa se bakurege nimba barafashe umukobwa wabo ku ngufu ye, nabyo babindege bimenyekane. Uri kubyumva, bo bakanyambura uburenganzira bwose nk'umubyeyi. Mwebwe abanyamakuru nimunkorera ubuvugizi, aba babyeyi bafite ikibazo gikomeye cyane. Ubwo rero wenda papi sinzi ikindi kibazo warumbajije nari nyibagiyeho gato. Cyangwa ntabwo yigeze umufasha nk'umugore wateye inda? Erega papi, hari ikintu kimwe ugomba kumenya. Ntabwo njyewe urya ari uko nagiye kuri tele kwirirwa ndimo nditwika amaso na za bagete ndi gusudira, nkarya ari uko negereje ko umushahara wa radio uzasohoka mu cyumweru, mu kwezi sorry, nganya ubushobozi na wa muntu ufite amangazini muri commercial ngo nange ibirenze bingana n'ubushobozi mfite. Njye ubushobozi mfite nibwo namuhaye bingana n'ubushobozi mfite, kandi bimuhana umutima umwe kuko yarabibonaga ko ikintu ndi gukora ari igikorwa nkwe ku mutima. Ubushobozi bundi se bashakaga n'uburu, nuko nagombaga kuzana fuso yuzuye imiceri, nkazana fuso yuzuye uburangeti bw'umwana, nkazana fuso yuzuye pampex kugira ngo bemeze nkaparika mu rugo iwabo hano kuri Munanira. Ntabwo byakunda, njye nakoze ibingana n'ubushobozi mfite, n'ubu kandi nakora ibingana n'ubushobozi mfite. Kuri ubu icyo usaba ni iki? Njye ikintu cya mbere nasaba papi, ntabwo ujye iwabo se byibura ngo baguheze hanze ariko wanagerageje kugerayo. Papi noneho ubu barambwiye ngo boroye n'imbwa biri seriye. Rero niba baroroye imbwa, tekereza umuntu w'umugabo imbwa iri kunyirukankana, papi nubonetse ka ndanababaye by the way. Tekereza umuntu w'umugabo imbwa iri kumwirukankana gasyata yose. Niba umuntu erega papi reka nkubwire, niba umuntu akubwira ngo uyu muntu ni umukene si dushaka, ahubwo njyewe ikibazo mfite kugeza ubu kimangayikishije cyane. Kujya iwabo byo abantu benshi barabimbwiye ngo nshobora kujya iwabo, ariko se undi ugiye iwabo byo bakaza ko winjira bakanagusuzugura bakagushota, cyangwa ugasanga bakodesheje abantu bagomba kugukubitira imbere y'umuryango wabo. Ibyo bisa nkaho ari ugutera urugo, byitwa gutera urugo, sibyo? Njyewe ikintu kinamangayikishije kugira aka kanya ndi gusaba kandi ndabizi papi umukorere ubuvugizi abantu babyumve. Ibintu ni bibiri, sinigeze menya ko umubyeyi wanjye yabyaye. Evariste mu Rwanda shyaka muri Canada, nzi neza ko ukurikiye ibicuti bibaga kanya urenganure maganya. Kuko niba njyewe narateye inda nkabana n'umuntu mbibona ko atwite, umwana wanjye akajya atera imigeri ndyamye nkabyumva, umugore akambwira ati
sheri umva umwana ari gutera imigeri. Mwaba mwarigeze kujya gupimisha ngo mumenye bya bindi bavuga byo kumenya ngo ni umuhungu cyangwa ni umukobwa, byo guca muri ecography. Ibyo bintu twari turi muri procedure n'ubundi yo kujya kubikora. Nubwo twari twaratinze ariko twari turi muri procedure yo kuba twakora icyo gikorwa. Kuko yabaga iwabo, urumva mu mezi 2 twamaranye twarabanje turisuganya ngo turebe se umwana wacu azavuka. Ese ubundi gihamya ni igihe ko inda yaba ari yawe abaye afite undi se w'umwana wanamwitayeho icyo gihe wenda yaba ari kwa muganga muri icyo gihe wari za Cyangugu, gihamya ufite kare wowe wateye inda niyihe maganye? Ibyo ngibyo byaba ari ikibazo gikomeye cyane afite undi muntu waba waramwitayeho. Igihamya mfite cyuko inda ari yanjye nuko inda ari nge wayiteye. Inda ni nge wayiteye. N'umunsi wa mbere icyumweru cya mbere ajya kwipimisha ngo amenye ko atwite, ni nge muntu wabonye igipapuro cya muganga cy'uko umubyeyi atwite. Noneho amezi 4 ashize tujya kwa muganga gukoresha ibizamini by'umubyeyi, ni nge muntu wa mbere muganga yanditse ku ifishe ya papa w'uwo mwana Rugengamanzi, ni amazina yanjye, nimero y'irangamuntu yanjye, na mama w'umwana Uwiduhaye Chantal. Badupima amaraso ya virusi itera sida. Tujya ku bashinzwe kuboneza imbyaro, ku bajyanama b'ubuzima. Bo sinumva rero kuyaza kuba afite undi se, numva ari ahubwo yari kujyana kwa muganga gukoresha ibyo byose. None jamya kwinda ari yanjye, nuko nyina yamubwiye ngo genda ushaka ko bita Manzi waguteye iyo nda, mujye kwa muganga. Araza arambwiye ngo nze nurebe, tujye kwa muganga dupimisha ko inda kwihagaze, icyamaraso, ibintu byose. So wenda ibyo byarabaye bigera no kuri iyo etape yo kuba utazi nimba umugore wawe yarabyaye cyangwa atarabyaye. Ubutumwa ku babyeyi b'uyu mukobwa wateye inda n'ubutumwa kuri uyu mukobwa wateye inda. Reka mere wenda ku mukobwa nateye inda. Umukobwa nateye inda we akabyara kugeza ubu, nubwo nazi ngo yarabyaye ariko yarabyaye, kuko nta muntu ubyarira amezi 13 gutyo nibibaho. Ndabizi ko ashobora kuba yarabyaye ibyo ari byo byose kandi yabyaye neza. Ubutumwa namuha nuko ngewe mukunda, ni nayo mpamvu mangayitse gutya ndimo ndirukanga mu banyamakuru n'izindi nzego kugira ngo mpabwe uburenganzira ku mwana wanjye nabyaye n'uwo twamubyaranye. Kereka ubwo we wenda niba watakinkunda akavuga atoke wahawe uburenganzira ku mwana wawe, ariko ngewe nyibagirwa, nabyo birashoboka. Cyangwa ugapimisha ADN. Ibyo nabyo birashoboka. Ariko ngewe ntabwo ari njye ugomba gupimisha iyo ADN, ni wabo bagomba kubikora, kuko bo impamvu banyimye umwana nibo bayizi, nibo bagomba kubinkorera kugira ngo umenye ne koko reka ibi bintu biva no kubyirukaho sanze umwana atari uwanjye. Hako niba nabo babizi yuko umwana ari uwanjye bakaba bari kumunyima. Hari imiryango wenda utaratanga ubutumwa kuri babyeyi cyangwa se kuri so uko n'amabukwe wawe, buriya no kubagena ubutumwa sina ngombwa, kuko bamwe mwarakundanye ababyeyi bakabyibangamo, nabyo cyaba ari ikindi kibazo. Ariko se niki usaba imiryango ifite uburenganzira bwa muntu mu nshingano? Ikintu nasaba iyo miryango ifite uburenganzira mu nshingano, nibarebe kugeza ubu ikibazo papi dufite nicyo cyakindi navuze inyuma ho gato, nibarebe ku mpande zombi, kuko no kuvuga ngo nge nshobora kuba ndi umwe mu basore bahuye n'icyo kibazo cyo kuba narabyaye simenye ko umwana wanjye yavutse ameze ari muzima cyangwa se aremaye, ariko Imana ibyo ngibyo ibindinde kuba yavukana ubumuga runaka, nubwo hari ababa babufite nabo ntabwo tubanga, ariko ibyo ngiye nasaba Imana kuba yabicisha ku ruhande, ntabwo ari byo ngewe nifuza pe. Ariko ku mpande zombi ikintu nashatse kuvuga papi, niba hari uburenganzira baha abantu runaka bakavuga bati uyu mwana w'umukobwa agiye guhabwa uburenganzira 100% butuma ibintu ibi nibi bijya ku murongo neza, agafashwa mu buryo runaka 90% cyangwa 80% bitewe n'ingaruka yahuye nazo mu buzima bwe. Nanjye nasaba abo bantu bashinzwe ubwo burenganzira kujya bavugira abantu nkatwe b'ababyeyi duhura n'izo mbogamizi ziba zatewe n'abandi babyeyi dukomokaho, bakabegera byibura bakabaganiriza, bakabakorera ubukangurambaga, bakumva ko umuntu ari mwundi. Uriya mwana wabo w'umukobwa ni umubyeyi
ariko nanjye wamuteye inda ndi umubyeyi. Nibaringanize rero bavuge bati se ko dutunze uyu mubyeyi nk'umwana wacu, uwamuteye inda we noneho umubyeyi we utabona uwo mwuzukuru we amerewe ati? Kuko mama wanjye kuba atabona umwuzukuru we nawe ni ikindi kibazo afite, avuga ati se ko numva hari umwuzukuru wanjye uri hanze nkaba namubona, ubundi bimeze bite? Nkaba mbasaba rero ko mu by'ukuri bandenganura, bakavuga bati niba hari gahunda tujya dushyiraho yo kuvuga tugiye gukora umugwawo, abagabo bose bateye abakobwa amada bakaba batari kubafasha, bakabahana. Bahane nabo babyeyi noneho badashaka ko twebwe abahungu twateye amada abo bakobwa babo, bakabafata bakabahisha, badashaka kubatwereka natwe ngo tumenye abana bacu n'abagore bacu ko bameze, bagira ingamba n'ibihano cyangwa se bagira amahugurwa babategurira, babigishe ko umuntu ari nk'umuntu. Manzi turagushimiye cyane. Urakoze cyane Ndahiro Valence papi. Guma mu rugo amahoro. Namwe rwose mugume yandi, Imana ibahe umugisha. So turabashimiye cyane rero, reka twizere ko ubwo turaba tumaze kuvugana n'umuyu mukobwa bivuga ko yatewe inda na Manzi Maganya tuzabibagezaho, gusa cyangwa tukavugana n'ababyeyi be bakatubwira niba koko baramwangishije uyu musore bamuhora ko ngo yaba ari umukene cyangwa se atari ku rwego rumwe nuko yakabaye abyarana n'umukobwa wabo, yaba ari ikindi kibazo. So njye na Ndahiro Valence papi, ibi ni Ibicu TV, gadushimire cyane Manzi Maganya kandi tunamwihanganisha mu gihe dugitegereje kuvugana n'uyu mukobwa babyaranye.